Ngo ko muranshingira umwana ungana kuriya. Noneho umwana wa mama, kuriya si uko nari nkwanze, ni impuhwe nari narakubwiye. Nini urukuta nawe ukunda urukuta mwene ma ukunda Yawe ndarworoheye se. Ukunda urukuta nawe warakabije kubera urukuta ukamugenda ukaragura ngo uranzaniye. None umwana nasanze yamereye imvugaga ku musozi. Ese ngo karasengera. Imbwagaga zibamwo ukubiri. Yewe. Mwana w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge kuko turi mahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge kuko turi mahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Nuko naje nararwaye mataka y'uruwe, nararwaye. Wararwaye? Nararwaye. Ejo bundi sinagiye hariya se uri mu kugwara ute ngaho mbwira. Nararwaye mataka. Naragiye noneho barambwira. Noneho- Nababwiye ko ufite nawe ikibazo cy'umugongo. Ye. Naragenda ndababwira ati mfite mwene mama hariya nawe umugongo uri mu kwa mukonyoka. Noneho waraboze. Ejo bundi akana kariya kana k'umuturanyi duturanye narakabwiye ati ngwino ukandagire mu mugongo. Yewe, Karaje. Bazowuhuhura. Karahakandagiye nkaza numva ni mu jisho. Bazowuhuhura. Mu jisho, mu jisho. Nuko noneho nguze ibyo binini nka bingahe, nciye ku ifarumasi bampaye utunini, mbona sinihangana ngo ngere imuhira. Nama nca hariya baza bagurisha inyama zokeje, ndababwira ati nimumpe ku kanyama mirisha ikinini. Atakayuru wa mama we. Inakinca ati nimumpe inyama mirisha ikinini, inakinca ayo niyame, ayo niyame. Yamerwe yanje, noneho narahushutse gutya numva Inyama umwotsi mirisha uranguruye. Inyama mirisha ikinini. Noneho ndamubwira ati niko daye we, maze igihe nararwaye, peza ku kanyama mirisha ikinini. Ati nikisha ikinini. Ndamubwira ati nipe ku kanyama nimeze hii dawa, niko na masiku kama nimegonjwa. Avuga ati waramuhumiye, waramuhumiye. Namukoreye igitangaza, arandeba niba yaravuze ati uyu mukecuru aransema. Ni ukuri kose. Aranyimpa, arakotsa, ashiraho akunyu n'abijya byabo ngo niba ari igicumbari, niba ari Agacumbari, ngo ni agacumbari, niko barimo Amaze kubyita. Ikinini kiriruka. Kiriruka kuriya ntihagiye ikinini, hagiye inyama. Ikinini cyagendeye mu kavuyo. Ni ukuri nukoga. Niwe muntu wa mbere numvishije wamirishije inyama ikinini. Nije ayiwe, kandi si karitime bifite. Nuko ndetse nushaka ungurira akandi kanyama. Aya na amego uriya sasa wayagiraga ya kuva gukiri na muto waranayagiraga. Noneho umugongo ndarwara amataka y'uru, ndi mu kugira ngo neguke gutya kama ngenda yorororororo. Bampa ndi mu gupima noneho ubu nyine ga hano nti wabimenye. Kagenda noneho n'amaguru nayo. Ndi mu gupima abantu inakinca iyo ndwara yawe, noneho ko ndumva nkaho Aho. irasa n'iyo bambwiye ejo bundi. Gira utya ndore, ndi mu gupima noneho imigongo nkayipima dore. Ndi mu kugira ntya Aho. ngapima Oya. umugongo. Yawupimye. Kandi kano nyine karimo kwama kanyereka ibintu ibi urimo. Oya yega, kurya wikubise no ku masomo. Narasomye nje ufite kabiri ka seo. Ni wewe wa mbere. Ese urimo kukurya guhera hehe kugera? Aha mu minimini z'ibitugu. Aha mu minimini. Mu minimini. Aho. Ukageza kaha. Aho noneho umwana wa ma, aho ni mu jisho, ni mu jisho. Iyo myandiko yose nivuye mu mugongo wanjye yo. Ufite ibibazo. Oya ye, naraboze. Wabona umutuku hano. Ye, aho. Kerekanye ko umugongo wawe ufite ibigonzo. Ufite ibigonzo. Umugongo wawe ufite ibigonzo inakinca. Nibyo binyishe. Turebe amaguru, kozaho ukuguru turore. Dore ndacyakurengeza se. Gukozeho. Ya. Yo koko arama agatwika iby'impamo. Harimo umuriro. Mfite umuriro utagira abandi bantu. Dore, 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 dore. Dore aho. Naho ugeze. Naho. 728. N'umunani. Hasigaye kuzogenda ukamba utumuka umwotsi gutyo abantu baba babibona. Ngashya. Iby'impamo. Rwa wa musore wahiye. Mwene ma. Nararwaye. Uko iyo njaga Noneho- kugira sindagura kotso. Sindagura kotso. Noneho kano kantu Ndetse barambwiye. n'uwo kotswa. Uruwo kotswa ndabibonye, tubona hano ufite ibigonzo. Umugongo wawe kuraza igihe wokaje uko yindi igenda. Aho. Wagera hano ukagira ibigonzo. N'uwo Ninja kotswa. kugura, nimara kugura kariya kotso. Nzama ngashinga aha, tuhajya ubona aha. Aha ni aha munsi, aha ugeze kaha. Naho aho niho mu jisho niho Dore mu ruzingiye. Minimini, dore ngaha harahera. Ni ukuvuga uhereye hano mu minimini, aho karamanuka kameze neza, kaje kuhika hano, kakama gakubita ikigonzo. Aho. Iki kigonzo mbishogetsemo umwotso gutya, kwama mba no muzima. Kwa mugororoka ukamumera utya, nicyo kibazo. Oya, yuzonyotsa kuko maze iminsi uyu mugongo warangoye. Oya, yereka. Reka ngashyira. Warangoye. Ye. Ese ngewe kuragira ngo ndahari? Ese wowe si uko Ndi ndupfuye? Bukonkoma. Nabaye nka kurya kwa Ewe. kwa ba bagabo. Ni nk'inkoko yarwaye ibomba. Agafuba. Ibombe Nuko, rizima. ibombe. None ga nuko. Naje Nuko nguko. Kuko Niko n'ayo makuru nari bimeze. naguhamagariye gayi na busa gutegera ibyanje nawe. Oya, ariko noneho none se wowe wamusubije ute? Njyewe naramusubije, ndamubwira ati: "Nagotome, ndi munsi y'amababa yawe." Niko namubwiye, naramubwiye ati: "Ndi munsi y'ibirenge byawe, ungenze uko ushaka, niwe umfite." Garampfunyitse, ndamubwira ati: "Nagotome, ungenze uko ushaka." Wa Arambwira mutima w'ikabera bakaza bawurya bawuturutse aho bawuturutse. Hakika. Habe nawe urariwe. Arambwira ngo mwene mataka y'uruhu. Mataka y'uru. Yamvuze mu izina. Kandi uko yari Ibazaho yarakaye. Inagotomera atinyuka Yari akavuga ngo mataka yarakaye. y'uruhu. Yari yarakaye. Arambwira ati: "Mataka y'uruhu, guhera none njyewe nawe, ugende, guhera none wibagirwe gutekereza ibyo bintu." Ndahari. Ati: "Kandi njyewe nawe tuzoza tuvugana, ngiye kukohereza urukuta." Ati: "Ubu nyine ngiye kuguhata urukuta gusa." Oya, yo naruguhate. Ati: "Ibi ngibi nakoherezaga by'amarikodi, ukirukanka ugashyira mwene nyoko, ukirukanka ukagira utya." Ati: "Ntabyo, none uheruke rikodi ya inagotomera n'iyi ya nyuma." Arambwira ati: "Nzoza nkohereza urukuta, nkohereza urukuta, nkohereza urukuta." Ati: "Kuzogeza bikunze cyangwa ntibikunde." Nuko uko niko twavuganye nawe. Agusize ku kagozi. Turangizanya gutyo. Ndadendetswe. Uradendetswe. Ndadendetswe. Ariko Ariko nta kundi. Nta kundi, ni uguceceka. Nta kundi. None se urugira gute? Ngo akaje karemewe. Kaje karemewe, kandi bazavugaga ngo ukoga niwe ufite. Niwe ufite. Ariko ndi Kandi wakazi ubona imuhira ufite ni nawe umugabo wasomye ufite kuriya ni nawe uba ufite ntaruhagira ijambo. Ijambo mu muhana ngo ntankashike, ariko uzifite utazi nashwe. Ubu nyine wari ese sinayo yayo nyine, sinayo yayo. Noneho wamugana abantu tunayagarukeho, sinayo yayo turi mu kubibona, wowe turi mu kubibona. Ariko umuntu ubu nyine Oya, turi mu kubibona. Niwe ufite ijambo, ariko Ese ubu nyine reka Mataka nkubaze, oya, reka y'uruwamana. nkubaze, ubu nyine turi mu kubona ko umuntu agira atya, dore ko Imana yakinguye amarembo, igacirira abantu inzira. Kuriya inakinca, reka nkubwize ukuri, ibintu umaze kugenzura, urabona ibi bintu byo kuja ngo muri Amerika, Amerika, Canada, Australia, Sitarari, ubu Buraya bwose, aho Inoruveje, Ubwongereza, ibiki. Swede, Ifinilande, Erope yose, ni Belgique n'ahandi hose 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 hose. Urabona ibi bintu byo kujayo ndimo kubigereranya no kuja kwa ba Yesu. Ni nko kuja mu ijuru. Aho. Uti gute? Aho. Amerika izijamwo umukene, Ikajamwo igifu. Ikajamwo hoho. Hoho. Ikajamwo Rubebe. Rubebi. Ikajamwo umugabo wasomye. Ikajamwo utarasomye. Ikajamwo utarasomye. Ni ukuvuga ngo muri Amerika nta kuvangura kubaho, muri Erope, muri reka tuvuge ibi bihugu byose byo hanze. Noneho ni nkago urugero nari ngiye gutanga, ndi mu kubona kujayo ni nko kuja mu ijuru kandi Gusa mu kuriya ijuru ngo hazajya abafite imirimo oroha n'abakiranutse. Tegera, ndabihuza, ndabihuza, untegere, untegere neza cyane. Aho. Mirika cyangwa se ibi bihugu byose byo hanze, umuntu arimo kwicara hano, hano hari abantu benshi bafite utuntu. Barahari. Barahari. Benshi. Barahari, barahari. Ariko babuze uko bajyayo. Barahari, babuze uko bajyayo. Wa wundi udafite haba n'urwara rwo kwishima, akamagira atya atishyuye n'itike. Wari wabona umuntu ugendera ku itike y'ideni? Umuntu akakubwira ati: "Ndagukopsha, akira itike." Genda. Ngo ukopshe itike uzonyishyure warashitse. Warashitse. Wari wabibona? Oya. Uri mu gusanga biriya bihugu birimwo matayifa, matayifa, umukire, umukene, umeze gute. Bose bari mu kugira gutya, ukazubona uyaragiye, uyaragiye no mu ijuru niko bizogenda. Ubona hano ntiyari abafite utuntu kujayo byaranze. Ni cyane. No mu ijuru niko kuri iyi uzumva baza Kandi bavuga kuriya ngo mu ijuru. Tuzumigwa. Kandi ntituzumirwa ku zindi ngo mpamvu. Tuzumirwa cyane. Tuzumirwa no kubona baduhagararaga imbere batubwiriza ijambo ejo bundi ry'Imana, bagira gute, basigaye ba bandi tutaza dutekereza. Ejo bundi naganiriye n'umukozi w'Imana, arambwira ati ibyo Ese ngibyo ko nezerewe arambwira ati kandi kuri iri zuba ndajya. Ibyo watonye Aho. bizoba, ati Nibyo. ikintu kizoba Nimpamo. ati hazobaho kumigwa cyane. Wemere. Ati uzoza ugira gutya nurabuka umuntu, ati yampaye nka dore nayo ina Kinshasa araje, ina Kinshasa aje, ati Gute? Nureba uvuga ati ati dore inagotomera aramanutse, agiye ate? Agiye. Ati dore runaka agiye. Noneho ngo dutangare, tuzoza tuvuga ati ba bandi twageze tureba, kandi kureba biriya izina tubwiraga nuko tutaza twumva Oya. ariko izitubwira. Noneho ibi bihugu nabyo ndi mu kubona ariko bimeze, ariko ikiri mu kuntangaza usarire umuntu ari mu kugira atya akikunenga muri ibi bihugu, akabyikunengamo bino bya hano iwacu, akikunenga ari umuntu uri aho ngaho ufite ijambo nk'iry'abandi bose, yapfa kugira atya yafata rutema ikirere akaba anatemye amagambo kamagenda, yaza asigara avuga ijambo. Umuntu ari mu kugerayo gutya yakora Rikanyerera mu yakora kanwa rikama ryiruka. yakora ameza ye, yabona ikonti ihagazemo neza ifite imibare mizima, akaba avuga ati ndaba pasiteri. Ese iri ryo ni irinyabaki? Ati nintaba pasiteri. Ariko uyu mushyashya w'agacwa. Ndaba runaka. Mwana wama, ese kwimuhira noneho n'umuhudumu bajyaga kumusengera. Uzi amajaribi yo y'umuhudumu? Akagira amajaribi y'umwaka. Y'umuhudumu. Ukaza ugashira, eh? Umwaka ugashira, undi ukaza ugashira, ariko hano ngo burakeye mu Ni ifaranga, gitondo. Ni ifaranga. Hari ibyo Imana itazonziza. Ifaranga, Amataka y'uruwamama. ifaranga. Hari ibyo Imana itazonziza nubwo nzogira Na Kinshasa urukundo. Hari umurimo umuntu ashoboye. Nagotomera namubwiye tuzonyohereza ifaranga, ariko ntukazonyohereza izirenze ngo nzoje kuja kwishora mu bitari ibyanjye, aga tuzonyohereza Hari izanjye abantu kuko nimara kugira izirenze nanjye nzojayo iby'imva nyine ni ifaranga. Ni ifaranga. Noneho ukareba nk'ibyo wari uvuze by'ijambo, ukareba umuntu ari mu kuva hano, noneho twebwe wabona ifaranga ukumva woba pasiteri, ukumva woba wogira ijambo kuruta abandi, ukumva Kama wovugira wumva ni igihugu, wewe, ukumva wovugira kumva ni isi wowe yose wovuga rikitwara. Ngo rikitwara. Ariko kuri reka nkubwire na Kinshasa, amafaranga menshi y'umuntu adafite icyo akumariye, ayo mafaranga ntacyo aba akumariye nyine. Kandi kuriya ntubwire ngo kubaha umuntu ngo kubera ko afite ifaranga, ifaranga z'umuntu zidafite icyo zikumariye ntacyo nyine kugeza uwo wubaha ifaranga zifite umumaro, zigize icyo zikumariye. Ukambwira ngo no kubaha ngo uyu munsi ngo ufite ifaranga, ngo uzoze uvuga nama njuguma. Ngo nama njuguma. Kandi ari izawe nyine, si izawe. Ntuntunze. Ntiduhuye. Ntunishyurira inzu. Oya, Ntungaburira. izo faranga ntunambika. ntiduhuye. Nimara gusa ngo Izo wavuze. faranga ntiduhuye, kandi abantu bazoza bakiranuka Ariko kuri aka noneho kantu banagategere. Imuhira abantu bakaza bakiranuka kurya, mwana, kurya umuntu yakaza abyuka mu gitondo, twashika mu ikanisa. Namangira kuya k'inzara. Oya, urahwereye. Ni iby'impano. Noneho tukaririmba ati Yesu Kristo Bwana wangu una amri na uwezo wa kuziondoa dhambi. Aho handitse impazi. Noneho No. iyo ndirimbo tugasaba Imana imbabazi mu gitondo. Wari wabona musamaha? Hano wari wayumva hano? Iri. Aya, tuyeruka kera nta musama nitoreye musama. Iri hehe? Iri he? Umuntu atagiye hariya ngo yikunguze ngo niwe mukirisitu. Sara ya Bwana wari wayumva? Oya, noneho ni byiza kuzoza batwigisha. Ni n'ibi ngibi ejo bundi twabitonyeho turabiganira. Noneho ni nabyo by'ibyo twahoze dutona nyine, turabivuga. Aho. Turibaza, turavuga ati ese reka noneho tuvuge nk'abanyamurenge, duhere ku banyamurenge. Tuvuge ati ese nk'abanyamurenge, umunyamurenge utarakuriye muri Kadeza yakuriye muri Sepeza? N'ayo makanisa na sereza. Na za sereza na za metodisite. Na gaturika. Na gaturika. Nayo. Nayo. Naho noneho hano. Ndavuga ati ese muri ibi bihugu twajemo inakinja iby'impamo, ko ntarabona umuntu, ko amakanisa ari mu gufunguka buri munsi, yabaye nka kujya kw'ibibanda bya sukuma, buri munsi, buri munsi, hano ngo hari kanisa, hano ngo hari kanisa, ejo wasohoka wagaruka ugasanga ngo riruzuye, wagira gutya irindi ngo rirafunguye, wagira Mataka ndavuga ati ese hari ikintu n'ubu ntarerewa, ntaramenya. Iwacu mu mukutano cyangwa mu ikanisa risanzwe, umuntu yakaza afatwa n'Umwuka Wera, yavuga kuri ruga, ikanisa ryose rigaceceka, hagasubiza undi nawe wafashwe n'Umwuka Wera, akaza asobanura ibyo yavuze. Naho hano barimo kwama bagira ngo Kuriya na Bibiliya ntije ibyemera. Bibiliya izivuga ngo ntukavuge indimi ahantu hatari abazisobanura. Kweli? Noneho icyo nari nishatse kukubwira, ndavuga ati: "Se, ko hano tuyafite ari menshi, hatagira abanyumvaga nabi?" Ntabwo ntunze urutoki. Ntawe. Ndavuga ati: "Se, noneho nta kantu natonye." Ndanakibaza, ndavuga ati: "Se, ko twakuriye muri ayo makanisa yose, aho hano amakanisa akaba ari mu kuvuka buri gitondo, buri mugoroba, waca hano umuntu yavugana n'undi kabiri ngo kubera ko banze ko ahagarikira, akama aca hariya ngo banze ko mpagarikira, ngo bansuzuguye, akama agenda Oya, hari agafungura n'abagira iryinyo. Gukitakita, ese ubu waba uva mu ikanisa urimwo uja? Oya, ni nibyo gana nishatse kuvuga. Wakorogana n'umuntu mu ikanisa mutumvikana bisanzwe, akaba avuga ngo kera bamusuzuguye, ngo reka mfungure iryanjye, ngo bene wacu ni benshi hano, akaba aragiye. Ndavuga ati: "Se, abo bose ko ntabwe ndabona wafunguye ikanisa ngo avuge ngo ngise mitonde, ngo tuvuge Metodiste niyo yatureze twese, na za Sepeza na za Na za zose Kadeza. Za Kadeza, za ariya makanisa yose yose y'imuhira muzi. Ariko muri aya makanisa mashya uri mu kubona hari ikanisa rya mitonde rihaba?" Riri hehe? Noneho ga ngo mbyibaze gutyo, mbaza umuntu, ndamubaza ati: "Ese ko ibi bintu biri mu kuba, amakanisa yabaye menshi, kaba mbona nta mitondo irafungurwa ino, kabona nta Sepeza iri hano, kabona nta Kadeza iri hano, kabona ariya makanisa y'imuhira, ko ariyo yatureze twakuriyemwo, ariko umuntu yiga gufungura ikanisa, ntufungure ikanisa ngo uvuge ati: 'Njyewe ngiye gufungura mitonde hano,' uti: 'Nimara njyewe nindangiza ndafungura undi ati: 'Nanje mfungure Sepeza n'ibindi.'" Arambwira atoroha, atoroha, ati: "Ngiye kukubwira impamvu." Ishamake. Ati: "Ngiye kukubwira impamvu." Arambwira ati: "Mitonde ni ikanisa rifite amategeko." Nuko. Ufunguye mitonde hano, uba ugiye kuja munsi y'ubuyobozi bwa mitonde. Wumva ukuntu abantu barimo gushaka None bajye banza utegere ukuntu abantu barimo gushaka ubuyobozi, Aho. ubuyobozi budafite aho bushingiye, kugira gusa ngo bamwite ngo niwe Kiongozi. kibamba. Noneho arambwira ati: "Impamvu uri mu kubona bafungura amakanisa ino, ntibayafungure ngo hafungurwe mitonde, mitonde ni ikanisa rifite amategeko, Sepake ni ikanisa rifite amategeko, za Kadeza ni amakanisa afite ubuyobozi." Arambwira ati: "Impamvu dore." Dore, dore. Maze bakamenya kuzitwara Dore. Buka. Boka. Kandi iyi ni iy'ikijeshi. Igisirikare. Abagabo baraturusha ubwenge, abagabo baraturusha ubwenge, nuko. Nuko. Noneho ngo amara arambwira atoroha, arambwira ati: "Reka nkubwire imvune imvano y'ibi byose uri mu kubona." Ati: "Ibi byose twebwe tubifata nk'inzaduka." Ati: "Impamvu basigaye banga ubuyobozi, nimba ufunguye mitonde hano, kugira ngo uzogere igihe bagusengera ukaba pasiteri, Aho. ni processus. Barabanza bagukubite muri majaribiho, babanze bakwigeho, bamenye bamenye uwo uri we. imirimo yawe, bamenye nimba ukwiriye ikanisa." Noneho gabubu ubwo ngo ntibagishaka ibyo, arimo kwama ashaka ngo mu gitondo nimba afite nimba afite urukuta, Yamakubita ingoma. Yamashyiraho ikanisa avuga ati: "Ni njyewe byose biza binyuraho, nzamenya ngo bimeze gutya." Ubwo nibwo buyobozi gutya. Arambwira ati: "Impamvu iriyo niryo banga." Ati: "Bose ntawe ukeneye kuyoborwa." Ati: "Niyo mpamvu uri mu kubona umuntu agira atya, yatukana n'umuntu batumvikana, akabashinze irye, abaye pasiteri, mu minsi 2 abaye bishopu, mu minsi 3 arahetse." Apôtre, Amazina yarashize. Noneho hari uwo Oya, amazina yarashize. Oya, i Bugande ngo hari uwo baherutse kwita nde, Mana yawe? Oya, yarashize. Ubu nyine bari mu kubita ba marishari amwe ba Mubuto. Awa. Nuko. Mwana wama nayo. Ukambwira ngo nk'icyo none nari narabyibajije, ndatona, ndavuga ati: "Ariko nka Metodiste yatureze, Sepake yatureze, Sepeza, Kadeza yatureze, ko nta muntu n'umwino hose ndi mu kubona amakanisa angana na kujya kw'indete z'ibigori, nta kanisa ryitwa mitonde ndabona, nta Ntawe wabona ryitwa Sepake Ntawe. ndabona." Barambwira ati: "Impamvu," ati, "niyo," ati, "ni ukudashaka kuyoborwa." Ni ukudashaka Ni ugushaka kuyobora kandi ukabishaka nta n'imirimo. Haguruka. Kuko ubu nyine ni urukuta. Haguruka dutahe, udahwerera kuri iri zuba. Ijambo ry'Imana se rizoriza ryigombera ngo abantu baje mu ikanisa uko turarivuze? Kandi Bazavuga ngo umunyabwenge azasahurira mu nduru. Abumva bumve. Bumve. Abatumva Imana Nuko. ntikabatubaze. Oya. Baze. Hari ibyo Imana itazombaza. Impamo. Dore noneho za nzu y'indakinca. Dore, dore, dore. Dore, dore ko barubaka. Uyu nguyu nawe yananiwe kumara kubaka. Kumara. Arimo kubaka, ndi Nira. mukubwira ati: "Ese wewe izo faranga uzuzikura he?" Noneho ejo bundi yaransekeje, naramubwiye araseka. Ndabwira ati: "Ariko mu wawe muri mu gukora ifaranga buri munsi, ngaho ngo ushizeho indi y'itaje buri Bagiri, bagiri. ugenda uzamuka, Bagiri uzamuka, rukuta, wananiwe bana. guheka." Ndimukubwira ati: "Nkeretse nimba ukeneye ngo tuzongere mu ijuru vuba, ni ugushiraho ugwingo." Oya, yaba nabo bagira urukuta. Bararubwira ya. Bararubwira. Aba ni abagabo cyane, aba ni abagabo bagira urukuta. Ngaba bagira. Bagira Urandorera urukuta nawe. dore, dore. Urandorera. Uko ngo ibi ni iby'amazi, uko ibi ngo ni amazi, ntiboyabura hano amazi, bakamenya no kubaka buka. Ewe, nuko.